duhaguruka dukomeze tumwibukire umubyeyi wacu Mukandutiye Ariete. Iyo ni indirimbo yasize avuze ati igihe nikigera muzayindirira, muzaririmba iyo ndirimbo. Ntitumuririmbira kuko ntabwo ariho, turirimbira Imana. Tuzaririmbe iyi ndirimbo. Murakoze mushumba. Hanyuma natwe nk'itorero rya Kicukiro nk'abagore twajyaga dukunda kubana nawe, atwigisha gusenga, atwigisha ijambo ry'Imana. Natwe hari indirimbo yajyaga akunda yuko turirimbana. Ni indirimbo ya 35 mu ndirimbo z'agakiza. Nimureke nayo tuyifatanye turimo duserebura ubuzima bwa mubyeyi wacu Ariete wangize kuba umuvandimwe we. Ni indirimbo yakundaga cyane, ariko cyane. Tugeze muri wa mwanya kandi mwiza gukomeza guserebura ubuzima bw'umubyeyi, twumva ijambo ry'Imana. Reka duce bugufi mu mitima yacu dusenge. Uyu ni wa mugoroba duhurira hamwe, tugahurira hano muri uno muryango tuje guserebura ubuzima bw'umubyeyi wacu. Tugeze mu mwanya rero wo kugira ngo twakire ijambo ryawe, icyo utubwira kuri uyu mugoroba. Imitima yacu rero iratuje, yiteguye kumva no kumvira icyo tubwira, kandi dufite umushumba ugiye kutuganiriza. Numugirire neza, umuhe umugisha kandi umukoreshe.
urakoze mu izina rya Kristo Yesu umucunguzi wacu, amen. nongere sabe Elize asenge hanyuma dukomeze igikorwa. Ndashimira Furaha wayoboye. Furaha wakoze cyane, Imana iguhe umugisha, kandi wakoze gusenga no kutuyobora mu ndirimbo nziza zizirikana ubuzima bw'abizera. Reka dusenge. Alpha na Omega, turanezerewe kuko uyu mugoroba tugiye kumva uvugana natwe. Kubwo uyu mugambi wawe Mwami Imana, natwe turawunezerewe. Izina ryawe nirishimwe. Turi hano kubw'umubyeyi, tugiye kumva ijambo ryawe byaremye byose, reme ibindi mu mitima yacu, rihindure ubugingo bwacu, natwe tubashe kwitegura yuko uyu munsi natwe uzaba uwacu. Ugakomeza kubana natwe, fashe buri wese mu izina rya Yesu. Muriyangana ntabwo sobanura byinshi, ariko reka some ahere ku murongo wa mbere agere kwa 26. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 11. turahera ku murongo wa mbere. Yego. Aravuga ngo hariho umuntu wari urwaye witwaga Lazaro w'i Betaniya, ikirorero cy'iwabo wa Mariya na Marita mwene se. Mariya uwo niwe wasize umwami Yesu amavuta ku birenge, akabihanaguza umusatsi we. Umusaza w'uwo ni Lazaro, wa wundi wari urwaye. Nuko bashiki be batuma kuri Yesu bati, databuja uwo ukunda ararwaye. Yesu abyumvise aravuga ati, iyo ndwara si yo kumwica, ahubwo niyo guhimbarisha Imana, ngo no gutuma umwana w'Imana ahimbazwa. Yesu yakundaga Marita na mwene se na Lazaro. Nuko yumvise ko arwaye, asibira kabiri aho yarari. Maze iyo minsi ishize abwira abigisha be ati, dusubire i Yudaya. Abigishwa baramubaza bati, mwigisha, amambere abayuda bashatse kuhaguterera amabuye, none usubiyeyo? Yesu arabasubiza ati, mbega umunsi ntugira amasaha 12? Ugenda ku manywa ntasitara kuko haba habona, ariko ugenda nijoro arasitara kuko haba hatabona. Avuze atyo aherako arababwira ati, inshuti yacu Lazaro irasinziriye, ariko ngiye kumukangura. Abigishwa baramubwira bati, databuja niba asinziriye azakira. Nyamara Yesu yavugaga iby'urupfu rwa Lazaro, ariko bo batekereza yuko avuze gusinzira kw'ibitotsi. Yesu niko kuberurira ati, Lazaro yarapfuye. Nanjye nezerewe ku bwanyu kuko ntari impari, kugira ngo noneho mwizere. Nimuze tujye aho ari. Toma witwaga Didumo abwira abigishwa be bagenzi be ati, natwe tugende dupfane nawe. Yesu agezeyo asanga Lazaro amaze iminsi 4 mu gituro i Betaniya, hari bugufi bw'i Yerusalemu nka stadiyo 15. Nuko abayuda benshi bari baje kwa Mariya na Marita kubahumuriza kuko musaza wabo yari yapfuye. Marita yumvise ko Yesu aje, ajya kumusanganira, ariko Mariya asigara yicaye mu nzu. Marita abwira Yesu ati, databuja, iyaba wari hano musaza wanjye ntaba yarapfuye. Kandi n'ubu nzi yuko ibyo usabye Imana byose Imana izabiguha. Yesu aramubwira ati, musaza wawe azazuka. Marita aramubwira ati, nzi yuko azazuka umuzuko wo ku munsi w'imperuka. Yesu aramubwira ati, nije kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho, kandi umuntu wese ukiriho unyizera naho ntazapfa iteka ryose. Mbese wizeye ibyo? Yesu aramusubiza ati, ye databuja, nizeye yuko uri Kristo umwana w'Imana ukwiriye kuza mu isi. Amaze kuvuga ibyo aragenda, ahamagara mwene se Mariya rwihishwa, aramubwira ati, umwigishwa yaje araguhamagara. Umwigisha yaje araguhamagara. Abyumvise ahaguruka vuba aramusanga. Icyakora Yesu yari atarasohora mu kirorero, ahubwo yari akiri aho Marita yamusanze. Abayuda bari kumwe na Mariya mu nzu bamuhoza, babonye uburyo ahagurutse vuba asohoka,
baramukurikira batekereza ko agiye mu gituro kuririrayo. Mariya ageze aho Yesu ari, amubonye yikubita imbere y'ibirenge bye, aramubwira ati, databuja, iyaba wari hano musaza wanjye ntaba yarapfuye. Yesu amubonye ararira, n'abayuda bazanye nabo barira, asuhuza umutima arawuhagarika. Arababaza ati, mbese mwamushyize he? Baramusubiza bati, databuja, ngwino urebe. Yesu ararira. Bavandimwe bene data, muryango kandi inshuti, reka twongere tuvuge ngo mwihangane kandi twihangane twese. Ndagira ngo subire muri aya magambo. Uyu mugoroba turi hano, ngira ngo ni umugoroba kuva kuwa gatandatu, ku cyumweru, kuwa mbere, kuwa kabiri, uyu munsi ni kuwa gatatu, sibyo? Abantu babaye ahangaha, kandi ejo ni umunsi twitegura guherekeza umuvandimwe wacu, mushiki wacu, mwene data Harriet. Reka mvuga aya magambo uyu mugoroba. Twavuze byinshi kandi tuzakomeza tuvuge, ndetse neza tuzavuga, ariko reka mbwire abari aha aya magambo Yesu yaganiriye n'umuryango wa Lazaro, cyangwa se Lazaro na Marita na Mariya. Reka natwe tuganire. Bamubwiye inkuru yo yakundaga cyane, kandi Yesu yari afite ubushobozi bwose bwo kuzura n'abapfu. Mwumvire ijambo. Bamubwira inkuru y'uwo yakundaga cyane witwa Lazaro, kandi Lazaro barabanye na Yesu. Abigisha ba Bibiliya bavuga yuko mu miryango Yesu yasuye, ahantu yasabanye cyane mu muryango ni kwa Lazaro. Ahandi yarahageze akora imirimo, akiza abarwayi, barapfuye, ariko ahantu yageze cyane arasabana nabo kwa Lazaro. Kandi Lazaro, kubera Lazaro yari inshuti ye cyane. Ariko Lazaro ntibyamuhujije gupfa, ubwo ari inshuti ya Yesu. Abo Yesu yakundaga barapfuye, kandi we yari atandukanye natwe. Icyo yashakaga cyose yaragikora, kandi icyo yasabaga data wo mu ijuru, ise, cyose yaragikora. Iyo avuga ngo sinshaka ko Lazaro apfa, nabeho, azazamurwa adapfuye, byari kuba, kuko hari abazamuwe badapfuye kubw'ubushake bw'Imana. Abizera tuvuge ngo amen. Twese tuvuge ngo amen. Mwumvire ibi, kuko ari umugambi w'Imana. Subire muri aya magambo. Ntabwo dupfusha abantu. Hari abajya bavuga ngo wenda ngo iyo tuje kugira ubundi bushobozi ngo twari kumujyana ahandi akajya kuvurirwa ahandi. Never. Nta hantu namwe muri iyi si hatari urupfu. Abantu babaho ko Imana ishaka ko babaho, kandi abapfa bapfa kuko ishaka ko bagenda. Birashoboka ko yigeze abamubonye uko namubonaga ari umumama ugaragara uhagaze neza, birashoboka ko nawe hari mu nkubi nkawe yarasimbaguritse, nawe arirukankara, yari afite imbaraga zose. Ariko hari igihe byageze atangira gucika intege kubw'umubiri, kugeza naho uyu munsi ari hariya muri morgue ategereje ko tuzamujyana aho umubiri uzaruhukira, agategereza impanda y'Imana. Nawe bizakubaho,
nanjye bisambaho. Muzi impamvu ubu ngubu mfite message yiwe, niwe aho yari kubabwira akiri mu buzima, yabakusanyirije hano arantuma mu izina rya Yesu ngo mbaye iyi message ngo tuzamukurikira. Yambwiye ngo mbabwire ngo iwe ni tayari, imwitegure nimwe musi. Ubu ndeka babwire buryo abantu bari kuri abasirikari bari ku rugamba cyangwa se bari ahantu bari muri patrouille cyangwa abakirimo n'abakibayemo n'abagize bati hano baragenda nyine bakagenda bari ku murongo muzi ko babasiga ntabwo bajya begerana gutyo kore baba bafite intambwe nyine kuntu baba babipanze moja kwa moja, ariko baguye murambusha niba bakubise uwari imbere manake uriyuguye ni nani ambaye anaingia, warukurikiyeho ninde? Mubaho ni uwa mbere agiye havuye ninde ukurikiyeho, ninde rutahiye ko undi se byarangiye. Ubu reka mbabwire turi ku murongo twese wo kujya mu ijuru mu bwami bw'Imana. Abize mama avuyeho, bariza mugenzi wawe mwicaranye ngo ninde umukurikiye muri twebwe bari hano, ninde muri twe? Nanjye nyine navuze ninde umukurikiye nyine, ninde nyine ninde ukurikiye, ninde ejo bundi tuzaherekeza se nyuma ya mukecuru? Ni jewe. None reka mbabaza, reka kubatera ubwoba, reka mbabaza. Ubu mama Harriet arafunze, nta rupfu inyuma yiwe, arafunze ntafunze, ariko mu bari hano ntawe urimo. Ngo mu bari hano ntawe uriho da, ngo ntawe urimo. Iyo niba oya hari ikintu papa arimo ashaka koroshya, ni ibanga ry'Imana bisimbura urupfu. Ntibisimbura urupfu. Nicyo ndashaka kuvuga. Reka rero mbabwire twese, Yobu yaravuze mu gitabo cya Yobu ngo iminsi yacu yose irabaze. Mumenye yuko aha turi naho turi mu gihe, ariko hari ahandi tuzaza kubaho iteka ryose. Mukomere, turi kumwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Murakoze cyane. Reka dusenge. Mwanyemera mugahaguruka tugasenga. Turi urugingo rumwe na Harriet wadukuwemo. Twarakwizeye, tuzi neza yuko abizera hari ahandi bazajya kuba. Urakoze kuko twakumenye kandi tuzakomeza tukumenye. Abatakuzi bakumenye yuko uri Imana, uri itangiriro kandi uri iherezo. Ariko ni wowe
umuganura w'abasinziriye warazutse, natwe tuzazuka. Dusengere uyu muryango mu izina rya Yesu. Umwanya w'ubuhamya rero ngiye gusaba uhagarariye umuryango wa Gejuru hanyuma atubimburire. Imana imuhumugisha. Mbere na mbere ndabanza gushimira itorero Anglican n'umushumba waryo waje kugira ngo ahumurize uyu muryango, kuko buriya nta muntu wabona amagambo ahumuriza keretse ayakuye mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana niryo rishobora kuduhumuriza. Umushumba rero turagushimiye cyane mu itorero uyoboye ko mwakoze igikorwa cyiza kuva ku munsi wa mbere tukimara kubura umubyeyi wacu, umuvandimwe wacu, mwatubaye hafi. Icyama twese tukizera. Buriya igice yadusomeye cya Yohana 11 umurongo wa 35 niwo murongo mugufi muri Bibiliya, ngo Yesu agira ate? Ararira. Ariko icyarijije Yesu ni iki? Ko yari afite ubugingo bwa Lazaro umuntu cyaje kumuzura. Buriya mugira ngo icyamurijije cyari iki? Nuko yewe ku bwanjye nkuko byumva, nuko yarebaga abo yaje gucungura batamwizera. Nubu yarebye nkuko pasiteri amaze kuvuga, ashaka ko twizera kugira ngo natwe ishyerezo ryacu rizabe ryiza nk'iri. Akabona tutizera, Yesu yakongera akarira. Arakoze rero. Mwese ndabashimiye, inshuti, abavandimwe, mwese kuko twabuze uwo twakundaga. Uyu munsi rero nkuko byari kuri gahunda, ni umunsi wo kugira ngo, ariko mbere yuko mbivuga reka mvuga aya magambo. Ndabona abantu benshi baje, Muzeyi Gakwayo uhageze, pasiteri ashoje. Hari amagambo njya mbona hano ajya nkomeza, pasiteri nanjye ndizera. Mu bazariza Yesu sinzaba arimo kuko naramwizeye. Ndamwizera cyane. Noneho rero Yesu yaravuze mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 14 umurongo wa 13 aravuga ngo, numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti, andika uti, uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu. Umwuka nawe aravuga ati, ye, ngo baruhuke imihati yabo, kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye. Ntabwo ari amafaranga bakurikiye, ntabwo ari ubutunzi bubakurikiye, ahubwo bakurikiwe n'iki? Imirimo yabo myiza. Uyu munsi rero tugiye kuvuga ku mirimo myiza umubyeyi wacu yadukoreye. Ni umunsi wo gutanga ubuhamya, kubera ko ejo wenda hazagira abantu bake kubera amasaha. Njya numva ba MC bavuga ngo umwanzi w'igihe ni amasaha. Ubwo rero uyu munsi buri muntu wese uri bugire icyo avuga kuri uyu mubyeyi araza kukivuga ku mirimo ye myiza. Pasiteri Mukiza yahoze avuga atamata ati ndayakunda. Jewe uyu mubyeyi yangaburiye amata, Kayiraba uyu nguyu atari yabaho. Kayiraba atarabaho nibwo namumenye. Urabyumva? Twabaga mu nzu z'ibyatsi, twabayeho mu buzima butari bwiza, ariko mu mahanga. None Imana, uyu mubyeyi aradufasha, yigisha abana be bariga baraminuza. Ababaga mu nzu y'ibyatsi nimurebe iyi nzu. Ubwo se umubyeyi buriya bahariho kugira ngo umuntu apfe yumva anyuzwe, sibyo? Twabaga mu nzu z'ibyatsi, twabagaho nabi, wenda no kwivuza bikananirana,
sinzi Kayira uyu nguyu iba yaravukiye kwa muganga, ashobora kuba yaravukiye wenda muri izo nzu z'ibyatsi no kwa muganga atagiyeyo, kuko benshi bajyaga babyara mbabona aho sibyo. Ariko umubyeyi wacu yabayeho muri ubwo buzima, igihe kiragera Imana iradufasha dutaha mu gihugu cyacu, twavugaga urunyarwanda naho twari turi tugera ahangaha. Ariko iriya twavugaga urunyarwanda tugashyiramo ikinyankore tukavuga ikigande, ariko hano tuvuga urunyarwanda gusa sibyo. None Imana imugeza mu gihugu, ararwara aravuzwa neza. Ndizera neza ko uyu mubyeyi atavuga ati wenda naziza akarengane. Yararwaye nk'uko abandi barwara, aravuzwa. Mu by'ukuri icyashobokaga cyose cyarakozwe. Wenda muri testimonies z'umukobwa we wamubaye hafi araza kuzivuga, ntabwo ndibimuvugire, ariko nashaka kubereka yuko ubuhamya burahari. MC nongere musubize iyi mikoro. Rero muri aka kanya nk'uko babibabwiye, mu by'ukuri usibye abana ba mukecuru nibo banyegereye, hanyuma tukagenzura amasaha sibyo. Ubwo rero kuri gahunda nk'uko nagerageje kubikurikiranya, twifuje ko mu by'ukuri itorero muri abantu b'agaciro, kandi mwabanye na mukecuru muri urugendo rwo gutaha mu bihe bikomeye. Na n'ubu agaciro k'itorero nk'umuryango wa hafi ndetse cyane mu buryo bw'umwuka mukecuru yabayemo, mu by'ukuri turagira ngo mutubimburire. Ndashaka kuvuga ku byerekeranye na mubyeyi wacu witabye Imana. Ntabwo ndibuvuge byinshi, ariko ni nko kwibutsa nk'uko pastor yabitubwiye yuko abapfuye bizeye bazongera kugira ubuzima bundi. Ndanezerewe cyane. Mama muto niko namwitaga, sinavuga ko yandeze kuko twendaga nko kungana. Naramukunze cyane, namufataga nka mukuru wanjye. Inyigisho nyinshi nabonye kuri mama muto, ibiryo biryoshye nabihabwaga na mama muto. Yari mama wacu, ariko akandutira na mama wacu kuko yabaga nka mukuru wanjye. Tugafatanya imirimo myinshi, akampugura muri byinshi. N'abana be nkamufasha kubaheka aho yashyingiriwe. Ndamukumbuye cyane. Ubuzima bwa Kigali sinabashije wenda kumusura kenshi, narabaye umugore, ariko ndanezerewe kuko mbashije no kumuherekeza. Nkaba ngira ngo umutima wo kwizera ngize mvanye ahangaha mu ijambo pasiteri yatubwiye, nsaba ko n'abana be bwite bari nka barumuna banjye nabo nareze bankundira bakagira ubwo butwari, bakamenya ko mama wacu adapfuye, hari igihe tuzongera tukamubona. Kandi bagume muri Yesu nk'uko yakoreraga Yesu. Byanezeza cyane. Murakoze, mugire umugoroba mwiza. Ndabaramukije mwese kandi Imana ishimwe. Nshaka kuvuga ku mubyeyi wacu Mama Harriet. Ntabwo yigeze atubera umubyeyi gito. Ndi mu bana be bakuru. Ndibuka mukuru we amaze kuva mu mubiri yarizeraga cyane. Nabwiye abantu ntabwo uzongera kuvuga inyuguti ya ma, ariko nza gusanga naribeshye kuko Harriet ntabwo yigeze atubera umubyeyi gito ato. Igihe cya Ndinda data yatujyanye mu murongo kandi yitegereza buri mwana utahungabana ku giti cye.
twakunze kuvuga cyane ku bintu by'amata. Amata y'amaga numvaga ataryoshye nk'ayo nywa hano, yari afite umwihariko. Umutsima yaritse nkumva ufite uko uhumura. She was a friend, yari inshuti kurusha kuba umubyeyi. Antariyeti ubwo nibwo twaje kuganira, yakundaga kujya inama cyane, akangira inama ati wikwihaba cyane, nzi ko ubuze mama ari inshuti yawe, ariko ndahari. Nza kumubwira uko nari ngiye kuzasiba kuvuga inyuguti ya ma, araseka cyane aravuga ati ntabwo bishoboka. Ndakomeza nyivuge mama, she's a friend. Ariko iyi si ntabwo ari inshuti yacu, kuko agombaga kuyibisa ukazagera ahandi duhurira, kuko Imana yo ni nziza, ifite uburyo bwayo abantu batamenya. Ijambo rye mwaganiraga na rimwe mwumve yuko aripfushije ubusa, yabaga agusha mu kuguha umurongo ugenderaho, bitari by'ububyeyi n'iki, ariko n'inshuti muri rusange. Ndavuga yuko naho nawe agendeye ya nyuguti ya mana navuga yuko ntazongera kuvuga, n'ubundi nzayivuga, kuko hari mwami, hari Imana isumba byose. Stili turacyari kumwe nayo, ya nyuguti zakomeza nyivuge. Anyway, yiba yatuberaga urugero, ndibaza yuko n'abana bacu bazagira icyo bageraho. Yadufashije kugera aho tugeze aha. Ari bya bine nababwiraga ngo ndinda mama cyangwa ndinda data, aba yahatunyujije neza. Mu gihe yarageze muri ndinda mwana, tuvuye imbere, kuko niko bigomba kumera. Ariko ntacyo, aho ari turahora tumuzirikana, kandi sinshidikanya yuko ku mutima we n'ukuntu yizeraga nuko twizera, aho ari aruhutse, twe kugira ikibazo. Murakoze. Nanjye ntabwo nabura ijambo navuga ku muvandimwe Arete nge twabaye nkiri muto, areba ndashaje. Yari mushiki wanjye, mama we yari mukuru wa mama. Tukiri babana, tukiri bato, iwacu ngenda imfura, nshutse nasanze ari iwacu, tugiye yiga. Ndetse yarabyivugiye turi ku rusengero, avuga ko yametse. Ubwo umwaka ushize twahuriye ku rusengero mu kwezi kwa gatatu, insengero bamaze kuzikira. Hari ubwo yaje ku rusengero ahansanga, biramushimisha. Nanjye ntiwibuka nk'icyo, nibwira imyaka myinshi, negeje 70, ariko ugasanga n'ukuri kubw'imbabazi z'Imana yarabitse. Yarabyivugiye. Kandi nyuma yaho ubwo twakomeje kubana, iwacu bimutse nabaye iwabo mu rugo. Nyuma nagiye kwiga nibwo navuye. Papa yari yavuye aho yakoreraga na mama, mu ivuriro i Gahini bakorera ahandi. Ndi muri segonderi muri Uganda, ndangiye segonderi yakoraga i Masaka. Ndibuka ndangije urevo nagiyeyo nshakaho akazi, ntarahabona. Hari abasore babanaga, ndetse n'umugaragu w'Imana umwanuka i Kigali, turabana kugeza ubwo nabonye akazi, nongera kuhava ngarutse kwiga. Ndangije na universite naho nakoraga nkayaza, tugahura n'ibyo raba nyine bati ubu buzima Imana dutiza abavandimwe ni burebure kandi abandi ni bugufi, kuko iyo myaka nyine bamwe batangije. Ariko jye nanone tunagarutse na Kigali, nzaratu yari iruhande rwa Kicukiro n'isoko, njye namusanzeyo. Nyuma nakajya gusanga umuryango wari uri Kacyiru, icyo gihe nigishaka gutara. Ejo bundi inkuru ibaye, ziko ndi umwe mu butumwa nabonye kwa gatanu nijoro, ndetse birambaza ko twari dufite ubukwe mu wa gatandatu mu gitondo mu Mutara, tuzinduka tugenda. Iyo nimba nari nyifite kandi nyibwira nyine n'abandi, nibyo bikwereka batuti
turi muri ino si bigiye n'ikintu uko bavuga ibyarije Yesu abarira ni benshi kandi nanone n'abishimye ariko tujye twibuka kimwe gusa ukubana bavandimwe narekera abandi kuko ariko ati nibutse ijambo rya mbere nkiri muto ndeshya kugeza n'ubiharanira bibe bikaba tuti ubugingo Imana iduha ntawe uzi aho azageza rero Imana muruhuke bwiza kandi kuko umuryango ukomeze gufata mu mugongo. Muri uno mwanya numvise nagira icyo mvuga kuri mukecuru, biraza kungora kuvuga mukecuru nyuma y'itorero kandi numvaga aka kanya nshaka kumuvuga mukecuru nk'umuturanyi. Ubwo rero ninza gufata impe ebyiri muraza kunyihanganira. Impamvu nanjye nashatse kuza mu mwanya wa MC ni uko nanjye mukecuru namufataga nka mama. Mukecuru twamenyanye biturutse mu itorero ryacu muri paruwasi ya Kicukiro. Mukecuru umuryango wanjye uretse ko n'urukundo yagiraga urukundo kuri buri wese, ariko umuryango wanjye yarawukundaga cyane. Mukecuru twabanye bagituye Kicukiro, turabana mu murimo w'Imana. Buriya hari byinshi twajyaga tunananirwa gukora. Yari umukecuru ugira imbaraga, yari umukecuru ufite ibitekerezo. Nyuma noneho nicya abantu batinye, kwa kundi mu rusengero abantu batinya kwitanga ngo bakore umurimo uyu n'uyu. Mukecuru agahaguruka ati jewe nta mafaranga ngira, ibyo ndabyibuka, atariko ku irasiyo abana bama ntanze umufuka w'isima. Rwacu buriya mukecuru ari mu ba mbere batanze, ari ubwenge bwe, ari ibitekerezo, ari no ku butunzi. Mukecuru ari mu ba mbere babikoze. William ngira ngo araza kubivuga neza. Tuza gukomeza kubana, yimukiye hano, abana bamwubakiye. Mukecuru byageze aho noneho tumufata nk'umubyeyi, akaza mu rugo agafata abana akabaganiriza, bose bari bamaze kubamenya, buri wese akamuhera ku mukobwa, buri mukobwa amugira inama ze, abahungu bagira inama zabo, ubundi natwe na madamu nuko nde batari yaza, ubundi akatwicaza natwe akatugira inama. Ibyo ndabivuga mfungutse kuko nzi ko ari ibintu twabanagamo na hano, cyane cyane ko twebwe muri Anglikani tugira ibyo bita itorero shingiro, ni nk'imiryango remezo muri Gatolika cyangwa amasenire mu bandi atandukanye. Twajyaga tugira umwanya rero wo kuza hano tugasengera iwe, nawe akagira umwanya wo kujya gusengera mu zindi ngo, ku buryo twese twabaga tuziranye. Nk'umukecuru w'intwari, ndamuvuga nk'umukecuru w'umunyabwenge. Niba najyaga ashaka no kumubaza ngo wize amashuri angahe, ntaceceka, kuko umukecuru n'igitsure mwana wanjye ndavuze ngo ukora ibi ngibi, kandi koko ibyo akubwiye wajya gukorana yize ugasanga umukecuru ibyo akubwira bifite ukuri. Ngira ngo abana be wenda babizi kundusha, yari umukecuru w'igitsure kandi wa mukecuru ukunda ukuri. Mwe rero pasiteri yabivuze, Eric Warren niwe wanditse ngo kuri ino si tumeze nk'abashyitsi, tuyinyuraho igihe runaka tugahura n'ibikomeye, ariko igihe tukambuka iteme tukagira ahandi tujya. Imana ishimwe ko yasinziriye nk'umukiranutsi, Imana ishimwe ko hari itorero asize bitazamwibagirwa na rimwe, kuko ibyo yakoze, imirimo yakoze, turizera tudashidikanya. Imana ishimwe kubwo umukuru w'umuryango avuze iya imirimo yakoze izamuherekeza, kandi tugira ngo tubagarantise, tubabwire ko iyo mirimo ihari. Yayikoze ku itorero, yayikoze ku muryango, yayikoze ku nshuti. Hari imirimo byinshi mama Ariete yakoze. Haravuga ngo Uwiteka Nyiringabo ari kumwe natwe, Imana ya Yakobo ni igihome kirekire kidukingira. Amen. Aho niho duhagaze mu muryango, turizera ko Imana iri mu ruhande rwacu. Reka rero dukomeze n'ubuhamya. Mukakabera William
ngaragaza ko ndi umunyamugisha umwe mu Imana yahaye umugisha kuba ngeze aho ngeze aha ngaha mugabo muranga sindi umusaza ra ubu ndi umushesha akanguhe ninjye rero kuvuga kuri uyu mubyeyi ntabwo ikimbabaza wenda nuko navuga ngo sinshoboye kuvuga nk'uko nakabivuze, ariko icyo nababwira cya mbere, uriya yari umubyeyi wanjye. Tekereza mbabwiye uko natangiye andera n'akana murumva, kandi kora n'ikinyarwanda sikimenya, kandi arimo namurangira ari umugore wa mukuru wanjye. Buriya yarandeze ndi umwana. Reka mbabwire turi mu Rwanda, tekereza ndahibuka kuko tuzi by'Abanyarwanda buriya twese tubidimwe. Iwabo bari batuye hariya mu Mutara, noneho nabaye n'iwabo kwa papa we atari yashakwa n'iwacu. Ibyo murabyumva? Ibyo ntabwo mwabyemera. urabitwemesha nubi hariya ahantu iyo bageze kuntuza nkareba imodoka ahantu imodoka yazamukaga mbere ndamuzi kuva nkiri muto, yarandeze nk'umwana nawe. Tekereza turabana ntanabyibuka rwose. Noneho duhunze nanone ubwo tuvuye mu Rwanda turagenda tugize iyo ngiyo za muri Uganda za Nyakivara. Noneho ari iki ari muramu wanjye, ntabyo murabyumva. Buriya ibyo bavuga uhere kugira ngo uzavuge uko yarameze. Yari umubyeyi, kandi umubyeyi kuko hera ko yarezwe neza. Bacu mu Rwanda, noneho tugiye mu mahanga, noneho ndakuze mba mukuru, turabana kuko ndibuka namuze papa wanjye asaza. No kuri ijuru rwose aho ngaho kuri ijuru ndahibuka, no ku rusengero niho twaragize gute, ni nawe twasimbuye papa wanjye. Ubwo turi ababyeyi nk'umuntu rwose. Iyo mama Harriet, njye rero niyo ngo Harriet abenshi uzi ko batari banamuzi nk'ahangaha bazi mama Manuel. Imana none irangira n'umukobwa wacu arongorwa nande na Manuel kuko Manuel we ubu yigiriye i Burayi, niyo ntabwo anashoboye no kuza. Ari byo Imana idukorera, kuko biriya bintu ni uko yarezwe arerwa tugira umugisha. Nibyo nanababwira, kuko naje hari ahantu nk'ubuhamya ngo Imana iradukunda twese, ariko hari abikunda kurusha abandi. Iyo ugize umugisha ukagira ababyeyi bazi Imana, nawe ugakura uzi Imana ukiri umwana. Ariyo ijambo ry'Imana rivuga ngo mpereza umwana ingeso nziza akiri muto, azarinda asaza atarazivamo. Iriya myifatire yo mu mvugo buhamya bwe ni ukubera uwo mugisha yagize, umugisha twagize wo kumenya Imana, tukamenya ikibi n'icyiza. Ariyo mpamvu ku buhamya buvuga imibereho ukuntu yakundaga abantu, gukorera Imana n'iki, ni ukubera uwo mugisha yagize, akamenya Imana akiri mutoya, akaba yisaziyeho ubuhamya bwe. Ntawe wabuvuga ngo bigira ati awurangize, kugira ngo mbashe kukujyanga kandi ngire n'umwanya wo kugira gute, wo kugira ubuhamya yuko yari umubyeyi mwiza,
ubuhamya bwe ni ukuvuga nyine mu magambo ariko ntabwo wabirangiza niyo ubyanditse nta naho wabona ugarukiriza. Anita Rwigamba nkaba ndi murumuna wa William nje kumwunganira cyangwa kumusoreza. Yavuze ko ashaje cyane ngira ntabwo ndagera hariya ariko ndamuyingayinga. Ese ashimwe mbere na mbere. Amen. Nanjye nkunda Yesu. Amen. Uyu mukecuru rero yewe sinzi uko namwita, William aramwita muramu we kuko yagize amahirwe barabana. Ntabwo twabanye ariko iminsi mikeya twamenyanye, namumenyeye hano mu Rwanda nubwo ari muramu wanjye, ariko kubera uko imibereho twagiye tubamo no kugeza n'uyu munsi bikaba ariko bikimeze, ntabwo nashoboye kugira ibihe bihagije byo kubana nawe, ariko aho namenyaniye nawe yambereye umubyeyi udasanzwe, kuko igihe gito namubonaga yampaga ikintu gisanzwe kidasanzwe, kwizera yagiraga kutari gusanzwe, nuko yahoraga avuga ati dufite imana. Mukanza kureba ko bimukiye ahangaha twicaye hafi, turicara tumarana hafi isaha yose, ariko nta kintu yambwiraga kindi uretse ko yangiraga inama gusa. Agira inama ambwira ariko se uri mu biki, ariko se ubona byakugeza ku ki, ariko se ambaza ibibazo kandi akongera akabyisubiza. Iyo nama rero ntabwo yari isanzwe, tuyibona kuri bake cyane, ku babyeyi bake cyane. Yarandebaga ngo reba ngo uranyita muramu wawe, ntabwo mwita muramu wanjye, atariko uri muramu wanjye, ariko rero nkabyanga nanjye, ariko akanga akongera akabivuga, ariko yari inshuti yanjye. Icyo cyo icyishimishije ni uko ushoboye kumuherekeza. Ntabwo mperekeza benshi kubera akazi kanjye, amakwe yaba bose ntabwo nigeze sinyataha kubera nyine kumba ntahari, ariko narishimye mbonye message ya Kayiranga ambwira ko mama yagiye. Narishimye kuko nari ndi hano, kandi nawe n'ukuntu yamenye ko nari ndi hano, kuko ntabwo yari abizi. Nari maze umunsi umwe gusa navuye muri karantine, mu gitondo saa 12 mbona message ye. Ndibaza Kayiranga saa 12, ndatekereza. Ariko n'ikindi cyo nenda kubabwira nuko ishusho yo mfite yo mufiteho ni nziza cyane, niyo ishimishije kuko nasigaranye ishusho kwasa neza, ameze neza, kuko duherekeza uwahoze ari umugabo we ejo bundi muri igihe cyaguma mu rugo, nibwo umugabo we yitabye Imana, tumuherekeza yaraje turajyana. Murebye uko ameze, ngiye ku bwanjye ndishima, mbona asa neza, mbona ameze neza. Bya byishimo byajyaga mbona niteka, ngewe ntabwo nari nzi ko yarwaye, ntabwo nari mbizi ko naherukaga amakuru kera, ariko ndishima kuko nabonaga yishimye, mbona ameze neza. Ava mu modoka turahoberana, turajyana, dukora ibyo byose, ariko afite intege nke, ngewe ntabizi ko arwaye. Nyuma tugeze n'ahandi bwo naje kubaza Kayiranga, namubwira nti nishimye mama namubonye. Arajambwa ati buriya iyo mutindaho gato ntabwo ari kumugarura kumutwara kwa muganga, ni kubera iki? Niko nawe yese ari muzima. Ariko rero ibyo byose ngiye kubitindaho, ubu ni umubiri kandi ni gahunda y'Imana. Ariko icyo nenda kubabwira nuko mujye muhora mukundana, mukunda abantu kandi mukunda Imana, kuko imbuto dusigiye abana be turahari, turabaruta, tubasi babo, tuzakomeza tubane nabo. Nsubize MC nkaba mbashimira nanjye nk'umwe mu muryango, kandi
nkomeza abana mbabwira ngo mwihangane turi kumwe n'umugambi w'Imana. Murakoze. Nk'umuvugabutumwa yaririmbaga ijwi rya kabiri, yabaga muri iriya korari yigeze kwirimbamo, yari yicaye hariya. Buriya ni amasaha nyine twakaririmbye ziriya ndirimbo tukazisubiramo, yatwigishije n'iryo jwi rya kabiri tuzi kuririmba. Yari umuvugabutumwa muri ubwo buryo. Ikindi tuvuga ku mubyeyi wacu nk'uko n'abandi babivuze, yari umubyeyi w'intwari. Umunsi umwe mu myaka yashize yigeze kurwara, ararwara ariko araremba. Biba ngombwa yuko tubwira Kayiraba ngo na Emma ntimugire impungenge, mujye mujya ku kazi, tuzajya tuza kuhasigara. Twaje kuhasigara, nari ndimo, tukajya tumwuhagira. Twazaga mu gitondo tugataha nimugoroba, ariko muri ubwo butwari bwe iyo najyaga kumwuhagira, hari igihe kimwe twajyaga tugenda, twagerayo akumva ashaka kugira ngo yere kundushya, kugira ngo mbese akatwereka ko afite akabaraga kandi nta n'akari gahari. Yakikubita hasi nkajya kuvuga ngo reka njye kumubyutsa, ubwo nanjye nkabamuguye hejuru. Ariko yari umuntu ufite imbaraga, ntazi kubivuga, ariko mubyumve, Mama Manuel yari umunyembaraga, kandi icyo kintu twakimwigiyeho nk'abagore bo muri paruwasi ya Kicukiro. Turabishimira Imana rero. Ikindi nk'uko mukuru w'abakristo yabivuze, na William yabisubiyemo, Kayira na Emma arya amafaranga mwamuhaga ya rasiyo, yaragendaga akafataho, yarangiza agashyira mu isakoshi, yarangiza akazana nk'abagore. Nk'abantu bari mu ishyirahamwe ry'abagore, murumva hari cotisation bagenda batanga kugira ngo bashe gukora. Yaratunaniraga, ariko Mama Emmanuel yari uwa mbere. Niyo dufite na gihamya amakaye twajyaga twandikamo, Mama Emmanuel we yabaga yarishyuye mu mwanya twebwe twishyuraga ibice, ibindi bikatunanira. Hanyuma nk'uko nabo bakomeje kubivuga, reka natwe tubitsindagire. Buriya muri rwa rusengero rwacu harimo ibice yagiye yubakamo, kubera ya mifuka ya sima, kubera ibati, idirishya, kubwa ya rasiyo mwajyaga mumuha. Mwashoboraga kuba mutari mubizi, ariko burya yarazaga akatubwira ati nimwakire, kuko abana bampaye rasiyo kandi ntabwo nshobora kuyikoresha jyenyine, reka nsangizeho n'itorero. Turamushima kandi turashima Imana. Yatwigishije ikintu cyitwa gushima. Reka tubabwire, ntabwo twabivuze kubera ko yari agihari, yenda yarabibibwiriye, ariko reka natwe twongere tubisubiremo. Yaratubwiye ngo arashima Emma, arashima na Kayiraba, ibyo mwamukoreye byose. Ni igihe yabidutumye, cya gihe yararwaye hariya yarabidutumye. Aratwibutsa, yigeze kumva atameze neza ari hariya mu rugo, atangiye kumva imbaraga zimushizemo, aza yihuta. Ageze hano ku rugi, igihe arimo akomanga, aradandabirana kugwa hasi. Sinzi ukuntu Emma yamubonye, abarirukanse araje aramufata, yahise ngo amuterura, aramutwara amushyira mu modoka, mugenda kumuvuza. Icyo gihe ntabwo yigeze abyibagirwa, azi gushima cyane. Yaratubwiye ngo tuzabashimire. Reka ndekera aho ngaho, ariko ni umubyeyi wacu, twamukundaga, kandi murahari nk'abana, murahari nk'abavandimwe. Tuzakomeza tubakunde kandi tuzakomeza tubigireho nk'uko nawe twamwigiragaho. Reka ndekera ngo nubwo byinshi bihari byinshi, ariko arakoze cyane Mama Emma. Ndashima Imana, ndashima Imana kuko duhagaze kuri uyu munsi mukuru w'umubyeyi wacu, hana nk'izo mu isi. Iyo ndirimbo turayimwibukiraho, yakundaga kuririmba no gushima Imana mu bihe byose yari arimo by'intege nke y'umubiri, ariko yagaragazaga ko afite amarangamutima ashima Imana. Njyewe ndashima Kayiraba ku butwari wagize wo guherekeza umubyeyi. Imana izabikwibukire. Mu ntege nke z'umubiri nawe ufite,
ariko kandi wagaragaje imbaraga turabizirikana. Twe dushobora kuba twaragutereranye nk'abantu, ariko Imana ntizibagirwa ibyo wakoze. Nubwo wumva ari umubyeyi wawe, ariko Imana izabiguhembera kuko wabikoze. Hari igihe yaza akatubwira amafaranga muri mutanga kwa muganga, imiti akoresha, ntuzabyicuze, Imana izabiguhembera. Rero tukaba tubashimiye mu by'ukuri nk'abamama bagize madazine ya paruwasi ya Kicukiro, dushima Imana kubw'umubyeyi wacu kandi tumwifuriza iruhuko ridashira. Murakoze. Ngiye kuvuga nk'umuyobozi w'itorero shingiro, mama Emmanuel yateraniragamo, ariko ndahera mbere nkiri umusore, kuko mumenya bwa mbere nari umusore. Twajyaga dukunda kugira nawe ibiganiro cyane, urugano rwanjye twabaga turi hamwe, tukaza kumusura hano akatubwira ati muze twiherere dusenge, hanyuma nitumara gusenga tuganire. None akajya tubaza icyerekezo cyacu nk'abasore, akatubaza ngo ni ikihe. Buri wese yavuga icyerekezo afite imbere, ugasanga ibyerekezo by'abantu bose mudashizemo Imana bizahinduka zero. Ibyo ngibyo ndabyibuka nkiri umusore, na nyuma yaho maze kuba umugabo twakomeje kujya tumusura ngewe na madame, tukaganira nawe, akajya abwira madame ati ikintu uzajya wibuka, ujye wibuka madazi niyo ukuntu ikora, ujye wubaha umugabo wawe, kandi nawe mugabo ujye ukurikiza ibyanditswe uko bibivuga. Kugeza n'igihe intege ze zaje kuba nkeya byo guterana mu itorero shingiro bikamunanira bitewe n'aho twaga duteraniye, ariko agerageza uko ashoboye kose ngo amenye amakuru y'itorero shingiro. Yageraga mu nzu agatangira ati tendereza, mugatendereza, amara gutendereza indirimbo zose, kantike yose akaba yaririmba akaba yarangiza. Hari indirimbo nyinshi yagiye atwigisha amajwi yazo bitewe n'uko twebwe zaririmbaga tugasaba tuzizi, ariko akatubwira ati ziririmbwa gutya. Wayiririmba uko atayizi akavuga ati oya ntube wanamuzana no muri iryo jwi, ukemera mukagenda mu ijwi ayizimo, hanyuma nawe mukagendana. Mama Manuel hari indirimbo ajyaga akunda kubwira urubyiruko cyane, indirimbo ya 396 ibaza ngo ni hehe abizera bazajya kuba. Yarangiza akabaza ese niba mufite icyerekezo iki n'iki, murumva muzaba muri iyi si cyangwa muzajya kuba mu ijuru? None akabwira ati ibyo mwirirwa byose mwirirwamo mwirukanka ni iby'iyi si bizashira, ahubwo nimutunganye iherezo ryiza, kuko iherezo ryiza ni mu ijuru, niho dusiganirwa. Turabashimiye kuba mwaje kwifatanya natwe muri aka kanya k'ibibazo by'umubyeyi wacu. Banyita umubyeyi nk'uko bababwiye, ndi umukobwa wa mukecuru, nijye bucura bwe. Mbonye njye ntazashobora wenda kugira imbaraga zo kuvuga ejo, kuko mwese murabizi ko uwo mwanya uba utoroshye kubona umubiri w'umubyeyi wawe. So ntabwo ngiye gushaka kuvuga byinshi kuko amasaha aragiye, nzi ko mushaka gutaha munaniwe. Ndashaka kuvugaho gato ku buzima bwa mama. Ndashima Imana kubera ubuzima bwa mama. Mama yatubereye umubyeyi, atubera mama, atubera data mu mahanga aho twari dutuye, aturwanira ishyaka, aratwigisha, araturuhira. Murabizi namwe ko iyo uri umubyeyi kandi uri umumama biba bitoroshye kugira ngo urere abana wenyine, ariko mama yari umudamu w'intwari, akaba umudamu urwana ishyaka, akaba umudamu utabona ubuzima bumugerageza anyuramo, nta giving up. She couldn't give up so easily. Mumbabarire kuko wenda hari amagambo amwe nshakisha akabura. Mama yari umuntu uhora atekereza ubuzima bw'abana be ejo hazaza habo, ntabone ibigerageza arimo, ntabone ibyo anyuramo, agashakisha ejo hanyu hazaza. Mama yari wa mudamu
niba bamubwiye ngo inyuma y'uriya musozi hari ikintu gishobora gutunga abana bawe, wa musozi arashaka ukuntu awukuraho, niba wuhinga, niba wutema, niba wugira gute, ariko mpaka ageze hantu hari ikintu kizaramira abana be. Ndashima Imana kubera ubuzima bwa mama principles ze, values ze, umurava we, urukundo rwe, ingeso yaduhaye. Mana ndabishimira Imana kuko yatubereye umubyeyi muzima pe. Bya bindi abantu bavuga ngo uriya mukecuru yari arakara akavuga nabi, iyo ataza kutubwira nabi ntabwo twakabaye twaravuyemo ngo tube abantu bazima, kuko abantu benshi namwe murabiza akunda kuvuga ibyana by'umugore, ariko kubera cya gitsure cye no kumva ko ejo azaba adahari nzabasigaho abana banjye, najyaga niriza kera ndi umwana ngo ndi bucura, nkarira ncuri ku mutwe nkamanika amaguru nkabamara, ati mubye, ati zarira kurya ntiwoya, ati urahaze nti, ati ugura rira kurya uhaze nti, ati nimuzanire igunira, ati nimuzanire icyo gifuka muhashiremo, ati nkajyane bakagurisha. Ubwo yamarira yose nkaba ndayamize nkaceceka, batangira mu kigunira bakajya kungurisha. Mama nta bintu yes yarateteshaga nk'umubyeyi, ariko agahora akubwira ngo ejo nzaba ntahari ugomba kwirera. Uwo ni mama. Mwana wanjye uri umutesi kandi uri bucura. Hari sister wacu wo Kayiraba yakurikiraga yitabye Imana, mama byamuguye nabi cyane, ararira arababara, mbonye ukuntu yagira that situation yarimo, ndavuga Mana waravuze tugusenga ikintu zakiduha. Nsenze ko mama tuzamuherekeza, atazongera kugira umwana hamba, atazongera kureba mu cyobo cy'umwana byaye, tuzamuherekeze nk'abana be. None ndashima Imana ko ibidukoreye. Amen. Mama ntabwo yari mama wacu twe twenyine nk'abana yabyaye. Mama nuko bitashobotse, abantu murabiza abavandimwe n'abandi bana yagiye afasha, yareze babaye iwacu, bifuzaga kuza batwereje ama message. Mama urugo rwa mama yagaburiraga buri muntu wese. Mama akagira imbabazi, agakunda abana, buri muntu wese, nta muntu mama yasubizaga inyuma. Mama yari wa muntu ugaburira buri muntu wese ushonje winjiye mu rugo rwe, akatubwira abana banjye ibintu by'isi n'ibikajya bibateranya n'abantu. Umuntu nazi ufite akantu kangana garike, niba ari n'akajumbu rya ku isahane, nangwa niba ari n'agacyayi kari mu gikombe, jya ukagabanyamo hagati ugasangire n'umuntu winjiye mu nzu. Ntimuzabe ibisambo, mujye mubyuka mushaka inshuti, niwo murava, niyo ati mujye munyurwa nako mufite, ati murye gake ariko mubifura, ati ntimuzagire umururumba ngo murunkanire iby'isi ati gake mufite kajye kabahaza mwumve muguwe neza. Uwo ni mama pe. So ndashima Imana rwose, ntabwo turimo kurira kuko tuzi icyo mama yadusizemo. Abandi basigira ngirega abana baba ama etage, amafamu y'inka, ibiraro by'inka, amafaranga, ariko twe mama yambuti turimo imbere, wa murava, bwa burere bwe, bwa bufura bwe, kwa kugira neza kwe, turabisigaranye pe kandi turashima Imana. Hari umuntu umwe waje ahantu ku rusengero twari dutuye, ndagira ngo mbabwireho gasitwari gato cyane, ngo uwo mugabo yari umukire pe, akagira igipangu kinini, abagande bakita igikomera. Noneho igikomera cy'icyo gipangu cye kigahora gifunze, kitajya gifungura. Umuturanyi we rimwe, umudamu we yari atwite, aza kugira inda, ashaka ukuntu ajyana umudamu kwa muganga, biramunanira. Atari ko se wapfa kujya ukomanga kuri uriya rupangu rw'uriya wa mukire, hareba ko yamaka rifite nkatwara umugore wanjye kwa muganga. Aragenda arakomanga, akomanza ati uwo mushenzi uri ku gipangu cyanjye nkomanga ninde?
afungura imbwa zigenda zimuka zijya kurya wa mugabo. Zimugezeho umugabo ariruka, umugabo ati rwose ntabaye ko umugore wanjye agweza ho gato kugira ngo apfe, ukamaka rifite byibuze ukangeza hafi y'umuhanda nkashaka ko mugeza kwa muganga. Umugabo aranga ati ahubwo se ubundi uwakuyoboye uyu muryango uze guhagarara hano ninde? Aramwirukana. Wa mugabo agenda arira, umudamu arapfa. Wa mugore wa mugabo w'umukire aza kugira inda nawe. Igihe kiragera ajya kwa muganga kubyara. Ageze kwa muganga abyara nabi, arapfa. Umudamu apfuye kubera zangeso mbi no kwa kwiyemera kwa wa mugabo we no kuticisha bugufi no kutamenya umuntu. Araza akingura igipangu. Akinguye igipangu, abaturanyi bakajya barunguruka bati se kwa bosi noneho ku rupangu rwafunguye byagenze bite? Arasohoka atangira guhamagara abaturanyi ati rwose muze muntabara umudamu wanje yapfuye. Atera ubutebe nk'uko twese twabuteye. Barangije baramubwira bati wa mugabo koko se nawe burya ukenera abantu? Bati ntibishoboka. Wumva izo ntebe wateye hari hashira inote y'imitwaro 5. Imitwaro 5 ni 50,000 niko tugira. Aho washire 50,000, aho hicaze 20, hari hicaze 10. Noneho note ya 5 nimutere isengesho uvuga uti tugutendereze. Nawe note ya 20 ni muririmbe kuko wabanye n'inote. So mu buzima turakenerana. Waba uri umukire, waba uri umukene, hari igihe tugera tugakenerana. Iyo tuza kuba tutarabanye n'abantu neza, nangwa se mama atarabanye n'abantu neza, yes family irahari ariko si nyinshi. Abenshi bari hano ni inshuti, twakabaye turi twenyine. Ariko kubera wa muco mama yatwigishije wo kubana, tuzengurutswe n'inshuti kandi turabashimye. Imana ibaha umugisha. Sinshaka kuvuga byinshi rero ngo ndondogore. Nzi neza ko mama ikamba rya kibyeyi aryicaranye imbere y'Imana, kuko mama yakundaga Imana pe. Nje hari igihe nabaye hariya hakurya nza kugira ubuzima nanyuzemo gato, akambwira mwana wanjye ibyo byose urimo kunyuramo ni testimony yawe y'ejo. Ati wari wabona imvura igwa ntihite? Nkibaza nk'ibintu ambwira. Ati wari wabona umuyaga uhuha ntushire? Ati ibyo byose biba bigucira inzira y'ejo aho uzaba uri. So ntihakazagiye hagira ikintu kigusubiza hasi. Nihaza ikigeragezo jya umenye ko inyuma y'ikigeragezo hari igisubizo. Imana ibaha umugisha. Ikindi ndashaka gushima mukuru wanjye Justin ko yabanye na mama n'umugabo we. Twe twari kure ntitwashoboye kuhaza. Last time mama arwaye naragerageje ndaza, ariko kubera ko hari ibibazo bya covid n'iki kuza byarananiye kugeza igihe hariza ava mu mubiri. Ariko Justin n'umugabo we ntabwo bamutereranye, barahatubereye, baramurwaza, baramufasha, bakora byose. So ndashima Imana kubera ko mwabanye natwe. Ndashima Imana kubera ubuzima bwa mama. Ndashima Imana kubera abantu bose barimo gutanga ubuhamya. Mama rwose uruhuka amahoro, imirimo yawe myiza iraguherekeje. Murakoze cyane. Reka rero aka kanya ducunguza buryo umwete, reka mu by'ukuri dusoze iyi gahunda. Ntabwo twakomeza cyangwa se twasoza tutakiriye nyir'urugo, kuko twicaye mu rugo rwe. Tuzamuha umwanya ejo w'ubuhamya ndetse n'umufasha we, ariko nagira ngo aze dusuhuze kandi ashimire mwe mwese mwashoboye gukandagiza ibirenge byanyu hano, n'abandi bakomeje kubana natwe, ndetse n'abo babitekereje bakaba batarabona ko bagera. Mwiriwe mwese. Ndabashuje mu izina rya Yesu. Amen. Ndagira ngo nshimire buri wese muri kuri umutima w'ubutabazi yatugaragarije. Mama wanjye avuze ikintu cyiza cyane, avuze ikintu cyiza cy'uriya mugabo n'igipangu cye igikubiri kitakinguka, ariko harimo inyigisho ikomeye cyane. Turi mu bihe bitoroshye,
bya covid, ibihe bisaba ko amasaha runaka abantu baba batashye. Ndagira ngo rero mu mwanya muto ushoboka tugifite hano mbashe gushimira buri wese watugaragaje urukundo n'umutima wo gutabaza mu by'ukuri. Igihe cyari iki cy'uyu mubyeyi wacu, iyo ni gahunda y'Imana, nta n'icyo twanarenzaho, ariko ndagira ngo mbasabe ndetse mbasabe mu by'ukuri kuzagaragaza noneho urukundo nyarwo umunsi w'ejo, aho tuzaherekeza umubyeyi wacu noneho nyirizina. Ni umunsi uzaba utoroshye kuri benshi, nakunze kubivuga ko hari n'utazabasha kuvuga ibyo birumvikana. Ndagira ngo ejo mu by'ukuri muzadufatire no mu mugongo nyirizina, kuko ntabwo biba byoroshye. Ndagira ngo wenda MC mbashe kubohora abantu, tutagiye kuvuga byinshi cyane, noneho wenda gahunda zakomeza ejo. Ndabashimiye cyane mu by'ukuri, kandi mutahe amahoro, mugere mu rugo amahoro. Imana ibahe umugisha. Rero igihe tumaze dutegereje, murabona hari abana be bari hanze nk'ubimaze kuvuga, twarabategereje. Bityo rero ejo tuvuye Rusororo tuzagaruka dukarabire hano, turangize n'ikiriyo, kugira ngo aba bana bazasubireyo ikiriyo cya mama wabo kirangiye. Bityo rero turabasaba kugira ngo ejo muzigore, muzinduke, musabe impusa ku kazi. Ni umunsi w'akazi, ariko nk'uko mubizi, nk'uko Sistu yamaze kubivuga, burya ntawe utagira ibyago, ariko ibyago bibi ni ukugira ibyago ukabura ugutabara nka wa mukire, sibyo? Kwa Manuel na Kayiraba rero ntabwo ari abakire badafungura igipangu rwose, kandi turabashimira. Ibyabaye ahangaha bizaba n'ahandi. Tuzakomeza nk'abanyarwanda dufatane mu mugongo. Ubu rero Justin, waje ugasuhuza abantu hano, ko nzi benshi ko bakuzi nubwo utagombaga kuvuga, ariko basuhuze. Hanyuma irindi jambo rikomeye cyane na testimony ya mama uzihangana uyivuge ejo, ariko byibuze say a word. Mwiriwe mwese kandi abandi muraho. Nitwa Kayiraba, ndi umufasha uyu mugabo maze kuvuga. Imana yangiriye ubuntu bwo mu mugabo mwiza, ndamushimira cyane. Ni imfura ku mutima, ni umugabo w'intwari. Imana izakomeze kumpera umugisha kandi ikomeze gushoboza. Ndashimira umuryango kuva ibi bibaye, wambaye hafi. Ndashimira inshuti mwantabaye, ndashimira abavandimwe, ndashimira abaturanyi. Hari ubwo abandi bataha ariko ugasanga ikiriyo hano bigeze twe turengeje amasaha ya covid, ariko hari abaturanyi batuye muri izo ngo za hafi. Nshimiye cyane abaturanyi, nshimiye ubuyobozi bwacu. Barambwiye bati se ufite umutekano w'ibinyabiziga by'abantu bazaza? Mbitangiye kubona mbona bampaye abashinzwe umutekano. Abaturanyi baradukunda, turabakunda, inshuti turabakunda. Umuryango nicishije bugufi imbere yanyu, ndabakunda cyane, kandi umwana ugera aho akomoka aba ari umugisha. Nshimira rero Imana yampaye umuryango nkomokamo. Ni ukuri ni amahirwe akomeye cyane kugira aho ukomoka n'aho uvuka. Mujye mubizirikana, mukunda umuryango wanyu, ni agaciro cyane. Ndabiyegereje rero, nakunze mama, ndi umwana ko mubibona, sinigeze mba hirya ye. Ntabwo ngiye gutanga ubuhamya, ariko reka mvugeho gatoya. Kuva mvutse ntabwo nari nakamugiye kure, yenda yakomeje kunyegereza bitewe n'imbaraga abona afite. Nize ku mashuri yari hafi ye, nakomeje mbana nawe hafi. Yarahingaga nkamujya inyuma, yateraga intabire nkatera, yarazamukaga akanyikoreza akabido gato k'amazi ako nshoboye. Nagendanye imisozi nawe, none aransize aragiye. Imana imuhe iruhuko ridashira, ni ukuri nzahora mwibuka.
yamgize umuntu utari kuri bwanjye sinari mbikwiye yenda ku wundi w'uyu munsi, ariko uko mumbona uko n'uyu mubyeyi yari amenya agaciro nk'umwana, yarankunze ndamukunda ni ukuri, kandi Imana irabizi ko twakundanaga, kandi Imana ishimwe ko namuherekeje. Ni ukuri n'ejo muzatube hafi, muzaze turangize iyi gahunda, Imana izakomeza ibaho umugisha. Namwe kandi nugira ibibazo nk'ibi muzanyibuke mu ntumire, nzaza n'umuryango wanjye. Imana ibahe umugisha. Emmanuel, mwakoze cyane kuduha iki kibanza. Burya hari n'igihe ushobora gukenera kugira ibyo mwisanzura mu muryango, bakabwira ati ibi ntibikore, ariko twe baduhaye uburenganzira bwose. Ibintu byose turabizana, by'urusengero, ibyuma, ibiki, ikintu cyose kugira ngo tubashe kwizihiza umunsi w'umubyeyi wacu. Turishimye rero, kandi namwe imiryango turabishimiye ko dufatanyije. Burya umuntu avuka habiri, mu mubiri no mu mwuka. Turashima Imana rero ko twagize umugisha natwe wo kuba bamwe mu babyeyi ba mubyeyi wacu. Kadusenge. Nyagasani Imana, utuzi mu mazina kandi uzi buri wese. Ijambo ryawe riravuga ngo utuzi n'indete z'imisatsi yacu, utuzi tutarabaho kuko tuza mu mugambi wawe. Tugushimiye ko Gasiteni na Emma n'abavandimwe bahawe umudari wo guherekeza umubyeyi wabo. Hari abantu benshi Mwami bajya bagira ipfunwe yo kumva babuze icyo bavuga iyo batitwaye neza kugira ngo baherekeze ababyeyi babo. Rero ko igihugu cy'u Rwanda ari igihugu tugenda isaha zose tukumva tuguwe neza, kandi tukabasha gushingura abacu. Tugushimiye ko habaye n'imbaraga zikomeza kurwanya covid kugira ngo tubashe kubona n'uburyo uyu munsi dushingura uyu mubyeyi. Uhabwe icyubahiro Mana. Umunsi mwiza w'umugisha kugira ngo tuzakore twizihize ibirori, tubisoze neza, kandi dukomeze dushire izina ryawe hejuru. Indi mitima yacu n'ubwenge bwacu kugira dukomeze kumenya Imana no gukunda umwana wayo Yesu Kristo, kandi umugisha w'Imana Data wa twese, umwana wayo kandi umwuka wera abane namwe mu miryango yanyu, mu nzira aho munyura, no kugeza ejo dushoje iki gikorwa n'iminsi iri imbere yo kubaho kwacu. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.